umurambo wa yarakoze ngo bahusanze kuri Nyabarongo. Папа, на ринге рэру. Ariko ntabwo wanshubije nakubajije wa mukobwa watubwiye ukunda nuwo kwande abahe. Papa, waretse nkaza kubikubwira ngarutse. Ubu ngubu koko ndi gukererwa. Okay. Ngaho genda ndagutegereje. Samwiri. Se Sheri, waje twaje tukagera mu rugo ukabona kugenda. Aya. Cha Sheri sigaye ninya papa wawe byatari. Ha, wapi ntago bikunda Sheri. Dore ejo bundi yatutse na papa wanjye kandi urabiza ababyeyi banjye nababwiye ko ufite umukobwa nkunda kandi barifuza kumenya uwo mukobwa ni uwuhe. Ngaho nawe ibaza umunsi bamenye ngo ni umukobwa wa Rudahusha. Urumva atari ibibazo? Sheri, mbabarira ntuzabibabwire pe. Ntuzabibabwira kubera ko imico ya papa ntago ari myiza. Sheri, nawe ibaze rero. Ngaho ibaze ubwo nzabigenza gute kwera. Ubu nabikomeje kuba ikibazo. Urabona ngo ushize ngo arasuzugura. Asuzugure koko. Hamwe na kiriya gihungu cye. Kikora ku mukobwa wanjye. Tuzi ibishinzwe zende mbona mu rugo rwanjye. Asono. Ariko papa, James ntahuriye n'ibyo se agukorera. Bambese wagira ngo wakuruze ntabwo yakarabye. Ariko ubundi wa muzima wowe, ugira ubwenge. Usi ibishinzwe ugira ngo umbonane nawe. Usareba icyo nzagukorera. Asona ufite urukwasi. Dominera ata mugore wanjye. Uramenye ntuzemere ko hari umuntu ugusuzugura. Wakongera aho uburemere uko ashaka. Ntuzabyemere. Ugomba kwihesha agaciro. Akeneye amafaranga. Ugende uhahe. Uri nzabonane n'imbwa. Gusa ariko ntiwishimye sinzi noneho uko byagenze meze bite. Sha Fredi, uko mbona uko nguko ya ni ibintu byankomeranye. Ufite ubwoba ko ushobora kuburira akuze bitewe n'ababyeyi bacu bombi. Wanamubura ariko jye nari nabikubwiye musaza. Papa wawe ntashobora gushyingira kiriya gisaza kimeze kuriya ngo ni Rudahusha. Wabonye ukuntu kiba cyambaye ariko imyenda yacyo wagira ngo ni bimwe birindi intuzi bisiga mu myaka. Uzi ko James yashaka kujya kunyerekana iwabo tugatangira gupanga iby'ubukwe. Dore uramenye. Ntuzaramu kubibwira suko. Urabizi ko papa adakorana n'uriya muryango. Kwako yakumerera nabi cyane. Tuzatuza bigenze. Bari abantu kubana nabo nta nyungu tubifitemo. Reba nawe ukuntu twabagiriye neza. Ariko si inyungu zabo ntabwo ari ibitutsi gusa. Kareka kagende n'undi ntacyo kareka amaze ahangaha. Nase mama, ko icyaha ari gatozi. Kuki mwumva ko abana banyu babizira? Reka ibyo tubyihorere. N'ubundi njye nawe nta mwanzuro twabibonera. Biriya bintu papa wawe niwe uzabirangiza. Icyatumye nyine nguhamagara nta kindi. Nagira ngo tugire icyo tuganiraho ku kibazo cyacu dufitanye. Tubona urakizi. Sheri, ndabizi dufite ikibazo kandi gikomeye. Gusa ntabwo nifuza kukubura nanjye. Ndagukunda cyane, ntabwo ntashobora kukureka. Biranagoye kubera ko ababyeyi bacu ntabwo bumvikana. Dushobora no kuzadutandukanya. Nyine nibyo nanjye ushaka ko tuvugaho. Dukore iki? Akora icyo ntekereje.
kuko ufite icyo usobanura mu buzima bwanjye ngankomeza nanjye nkukomeze turwana urugamba irakoze ndagukunda mukunzi wanjye sinshaka kukureka nawe imiryango yatwanga ako rero icyo ntekereza nuko abantu bishe umwana batari kure ni abantu bari bamuzi kandi bashobora kuba baramwangaga cyane ariko iki kibazo tugomba kugihagurukira kikabonerwa ubutabera kandi nuko iki kibazo nzakibafashamo ndumva uburyo gikomeye kandi kirababaje pe nzabafasha muri iki kibazo kibonerwa ubutabera uyu muntu yapfuye mutoya umwana wanjye yarambabaje ariko se wakana we ibi bintu mwabihariye polisi koko ko ari zabikemura ibi bintu by'imanza kubisaba amategeko wowe wize amategeko akubwira n'iki gengeye rwose buransetse wize amategeko ibintu polisi iri kubikurikirana niyo ifite akazi kayo igomba gukora mushake yo reka ngende reka mukomeze kwihangana urakoze mba nkwitumire nkwitumire nawe bisobanuye ko ashobora gukurikirwa n'abandi benshi ibyo rero ntibijyamo bivemo rwose kuko nawe ushobora kureba nawe ukamukurikira kandi uzi gusa ibyo berekeye imana izabyikemurira ubu muri ibyo bintu rwose wamugane nanjye mbiri ndabiretse uzanirira no kubigendaho kuko kandi ntaje biva niyo bijya abicanyi ntibari banagaragara ntibari baboneka bisobanuye ngo nawe ushobora kwitwara inkwede nawe muri ibyo bintu niko ndabiretse ntazanabigenderamoaurakoze mwaba James ihangane umwana wanjye rega niko bigenda wikomeza guhiranwa n'agahinda rwose ihangane mama umuhungu mwiza erega imana ishobora no kugushumbushika ngo undi mukobwa mwiza uzishimira kandi ukamukunda no kurushira akoze ugahihangane mama mbabarira weza ku nyina ku mubyimba nimugende mwishime mugubwe neza natsinze igitego gusa muri ababyeyi babi mama muri ababyeyi babe mu bimenye ntago nari nzi ko umwakubaho ariko nasanze ari mwe batera mwakuba mbere kuri ino si ya Nyagasari ariko wacurutse jamuse wacururutse koko urabona hari umuntu ugeze hano yifuza ko hari amaraso y'umuntu ameneka erega biriya bintu twavugaga cyari ibintu biri aho ngaho gusa ntabwo twakekaga ntabwo twigeze dukeka ko hari umuntu wapfa ngaho tubabare rwose mwana wanjye tujye James ni uko nyine mwarakoze ngeze ngushaka mu cyumba cyanjye genda ntakunagize ngo muhume amahoro ntuze muri uru rugo mama wowe ubwawe nagusabye inshuro nyinshi kumfasha ariko ntacyo wakoze none murashwanyaguze mungize igisenzegere imana izabibahire imbere erega mwana wanjye ntabwo ari ibyo nigeze nifuza rwose mbabarira kandi unyumve mama sohokera mu cyumba singushaka James waretse nkawe mba murasohoka ntusohoka James noneho watera n'amadayimoni mama sohoka
Nikosha, ndashaka kumenya aho mwavuganaga none hanga. Ha mukoga rudawusha. Nzagukaguruka. Gwiki? Wabisubiramo? Nzakwicekemwe nzagire ni koko. Sinakubuje kugenda na kiye gikobwo cyo kwa rudawusha. Hase papa, uzambangamira kugeza ryari koko? Ni ryari uzampa amahoro? Umva rero nkubwiza ukuri papa. Nushaka uteke ibuye ritogote. Ntabwo ngiye uzamumbuza. Ni ryari uzampa amahoro? Mbona wambara se ugiye hehe? Ngiye kwa Rudahusha bagize ibyago. Ngira ko zitabye Imana. Yo. Se nuko byagenze. Gusa ngiye ntago nzigera mbabarira umuntu wese wakoze ibi bintu. Agomba kubyishura. Nubwo yaba ari umubyeyi wanjye nawe azabiryozwa nta mbabazi zizatangwa kuri iyi dosiye mwana wanjye James gabanya uburakari wasanga ari no kwibeshya azagaruka papa ntago ari amashyengo njye nabyumviye muri radiyo ariko sheri none uyu mwana yabaketse ko ibintu byabo twarabigizemo uruhare kandi uzi ko turengana urumva ko ntavuze ariko nawe urabyumva ko tutigeze tumuhemukira kandi nta muntu n'umwe turatunga urutoki urumva tutarengana koko yamara wamenya sha uvuga batarabona pe ibintu ndumiwe ndumwe rakoze yapfuye gakagende nitungane nanye ngiye genda ugiye nanye ndaza kureka ikintu magera ariko mama nokwitonda ariko ziko buriya nima ndakeka banashaka kuba byishye inyuma bandeze kandi ucunze neza ushaka gusanga aribo nibande uri gukeka urebye nima ndakeka Sinchaka kukweka.